None se pasiteri wa hehe w'abaki? Aba? Pasiteri wa hehe w'abaki? Niba ari abapolisi, niba ari abasirikare, ariko ubanza ari pasiteri w'isi. Ariko baraye pasiteri w'isi. None se kuri kunshwaza? Pasiteri w'isi abaho se? Ni umupasiteri. Karibu. Ni kwa pasiteri. Injirana, karibu. Fata akaboko. Oya, wigira ubwoba. Fata akaboko. Wigira ubwoba, ntabwo ziryana. Fata akaboko. Wowe wigira ubwoba, wigira ubwoba, ntabwo ziryana, ni uko zitakuzi. Injira, nta kibazo, ntabwo zikurya. Emaho. Komera mwana. Komera. Hano ni hehe? Ahantu bahita bahita rompuwe. Muki? Bahita rompuwe. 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 Kwa pasiteri ni hehe? None se pasiteri wa hehe w'abaki? Aba? Pasiteri wa hehe w'abaki? Niba ari abapolisi, niba ari abasirikare, ariko ubanza ari pasiteri w'isi. Ariko baraye pasiteri w'isi. None se kuri kunshwaza? Pasiteri w'isi abaho se? Ni umupasiteri. Nawe. Ko ku musigiti. Ku musigiti. Noneho no ku musigiti habaho Ku pasiteri. musigiti wa hano. Ni hehe? Mwana wanjye narindagiye. Ibyo uri kumbwira ntabwo ndi kubyumva. Nararindagiye, urareba. Nashakanye na Muhorakeye wanjye, arangije aranjugunya. Yego, nanikanze. Amaze kunjugunya ubwo anjyanira umwana wanjye. Ikibabaje umwana wanjye, ariko umugore we ntacyo yarambwiye, ariko umuhungu wanjye uyu umwe umbabaje. Gusa uwo muhungu wawe uzamenya aherereye he? Barambwiye ngo aba kwa pasiteri. Pasiteri menya ari he? Pasiteri uyu. Pasiteri! Ako umupasiteri kandi barambwiye ngo aba hariya aho ngaho mu mudugudu bawita Rupuwe. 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 Ni mu karere kare, ni mu karere ka Rerina. Aka? Akarere ka Ngoma. Goma? Ka Ngoma. None se nako kwa pasiteri ntaguhaza? Kwa pasiteri rero, pasiteri uri kumbwira ngo ni uw'abadive, ngo ni uw'abasilamu, ngo ndamenya se ubwo pasiteri, ndamenya ari uwo. Umwana wanjye. Sawa. Noneho ntacyo umariye. Njye rero sinamenya ngo kwa pasiteri ni hehe. Cyangwa ni hano? Oya, ntabwo mbizi. Nashobora kuba ari kwa pasiteri. Inzu nziza zubatse uku haba harimo ibipangu, ni kwa pasiteri. None se uri kumbwira ngo inzu nziza ngo ni kwa pasiteri, nahariya si kwa pasiteri? Nahariya ni kwa pasiteri. Ariko ko byagenda kose hano ni kwa pasiteri, kuko kwa pasiteri harigaragaza. Ahubwo hingaza. Oya, buretse. Njye kumureba. Cyangwa se injiramo ugende ubaze wumve ko ariho. Nta bibwa bibamo, ibibwa. Ibibwa? Ni ibibwa. Byakuze. Urumva ngo mu bakiri ntango ngo baba bafite ibibwa. Injiramo turagufata, turagufata. Si umusaza nk'uriya kuko ni umurindagizi wa hatari. Pasiteri ngo ubisilamu, sinamenye n'ibyo ari byo. Yewe we, ruriya ni urubwa, ruri kungana nk'inka. Umeze ute? Uretse ko ufite ubwoba, ntabwo zijyana aho ubona. Karibu. Ni kwa pasiteri. Injirana, karibu. Fata akaboko. Oya, wigira ubwoba. Fata akaboko. Wigira ubwoba, ntabwo ziryana. Fata akaboko. Wowe wigira ubwoba, wigira ubwoba, ntabwo ziryana, ni uko zitakuzi. Injira, nta kibazo, ntabwo ziryana. Tugende rwose muze, ntabwo ziryana pe. Ntabwo rubwa, mana wewe. Oya, humura, ntabwo zikurya, ntabwo zikurya. Hano wanjye se rero. Humura, humura, humura. Nari mbuze hano ni kwa pasiteri. Aha ni kwa pasiteri. Nose wowe ushaka pasiteri wowe? Menya niba ari abapolisi, niba w'abasirikare wo ku musigiti. Muzehe rero, ntabwo hano haba pasiteri w'umusigiti cyangwa abasirikare, n'uw'itorero. Itorero, nyumva kera ngo umenye ngo itorero rya Kirisitu. Ry'abakirisitu. None se waba waramboneye ka gahungu kanjye ko kakiba hano? Ka hano se? Shawa ahari karahari pe. Gusa kagiye kuvoma, ntabwo ahari. Yagiye kuvoma? Eh. Mana yanjye, ubu ntabwo wambwira ngo yitwa nde? Oya pe. Umva mwana wa, ndakubwira, njya kukubwira akajambo kamwe. Nta mugabo ucura undi umuruho. Oya rwose, ntawe. Nose yakugize iki? Kubona umugore umwe njyewe naramwishakiye, nkamwishakira, yarangiza akahukana akanjyanira umwana. Namaze imyaka cumi n'ingahe harya ubwo? Oya, ni wowe uyizi. Ntacyo, ariko nyine njyewe naramubuze. Muzehe, nta kuntu wahaguruka ukajya hariya mu gikari. Muki? Mu gikari. Muki? Mu gikari sha, uranashaje ntabwo ucyumva. Yo. Uku gutwi ntabwo kumva ubwo none mama. Sha, urashaje pe. Haguruka. Ajya ngo umuganga. Yewe, ngo gusaza ni ugusahurwa. Yego pe, ngaho jya mu gikari. Ukomereye. Jya mu gikari bariyo. Imana ikurinde rwose. Nawe. Mu mujyi. Mwiriwe. Mukamere. Kamera. Kamera mwana we. Hano ni kwa pasiteri. Umuhungu wanjye ari hehe? Jesus! Amaboko amwe. Emma. Mama, mama, mama. Mama yangu. Game over. Iyi ni inyamaswa. Kwenye uwanja wake kaingia sasa. Uko Wabura icyo uvuga je. Ntabwo waba ujya ujya. Ntabwo waba ujya ujya. Mwana wanjye. Inzara amenyo kunkuramo amara. Noneho ukoza isafuriya. Umwana wanjye ari he? Nta ndumiwe. Ndumiwe pe. Mama, mama, mama. Murakoze. Ako gahungu kanjye kari hehe? Naje kugasura. Ubu ugiye kaza mu kanya njya kwicara. Eh? Fata intebe wicare aje mu Inyi? kanya. Intebe. Ine. Intebe. Iri he? Ntabwo wicara. Intebe iri he? Oya, kanicare hano. Mobali na ngai. Tumaze kuyikorera cyane amasafuriya. Reka mfite inzara. Mfite inzara. Komera mabuja, mvuye kuvoma. Komera. Mzee, Komera. Komera. None, ahana. Noneho ko mbona amaso ataraya. Amaso y'iki? Hari aho nzi. Umusaza musanze muzanye kigana sikuru. Duhuriye. Ariko abana b'iki gihe ngende urusaza. Uzi ko waje ukiyivura amasafuriya ukayakumva ukandira ibiryo wari wabihashye cyangwa njye nakuzi. Mwana wareka amaguruka nata nkubwire. Uri kundeba cyane. Niwe witwa Jabesi. Jabesi. Ni njyewe. Kombe na mwana ndi papa wawe. Ni nyeso. Nta musaza uranye ngaho ceceka nyine. Mana urakunze cyane. Wanongeye kubona umwana wanjye. Ni wowe? Ninjye papa wawe. Wahi. Eh? Wahi. Eh? Wahi. Wahe? Mwisiba kwa rutabagisha. Naho abo basaza. Umva mama wawe yagutwaye ufite umwaka umwe n'amezi abiri. Ntabwo nkuzi. Eh? Cyangwa uranyite. Oya. Hari abantu benshi dufite amazina asa. Eh. Ngo uvuze? Hari abantu benshi dufite amazina asa. Ariko witwa na Besi Iyaturemye. Uzwi ku kazina ka Kanyota. Wirira. So umuntu ungana gutyo. Nyine njye nakubwiye njyewe uri umwana wanjye. Mama wawe twatandukanye ufite umwaka n'amenyo n'amezi abiri. Umwaka n'amezi abiri. Ahubwo se mabuja wamwakiriye nyine nta kibazo afite. Mzee wari Narigase. Ariko wari nahageze feri ya mbere anyohereza mu isafuriya ngo nkombe. Ariko wari narigase. Tegereza rero ibindi bishye. Rero va mu gikoni nyine uze nkwereke aho ujya gusa. Nyereke naho mba ndyamye narushye mwana wanjye. Iteshamutwe ry'umusaza riranyahagije rije ryiha ibintu byanjye wagira ngo ntashye igihe ryaza abaturage gusa. Waje nta none wambaye n'ibitenge. Inkweto zanjye zashaje. Ngira iki se? Ngira ubusa. Rwose uza mu mujyi wambaye ibirenge. Mwana wanjye se ko ari umuruho. Ubwo sawa wahazanywe nande? Wahazanywe nande ntucyumva. Hano rero naje naharangiwe n'umwana w'imfura w'umukobwa. Rwose. Nkanya mbwira rero. Nyine njyewe ikintu kinshimishije ni uko nkubonye uri umwana wanjye. Nshimira Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Gira vuba nyine. Iki? Nuko mbonye umwana wanjye. Ngaho nyine wambonye nta kibazo. None ngaho bayi nzagaruka. Nyine ubwo nanjye ninsoza akabibanza. Uzaze kunsura. Ubusa uragerayo ra, uragerayo. Wampaye udukoroto. Tugere nyine mutegere imodoka utaha.